Ibyo ntaho byavugwa, ntaho byavugwa. Oya, hari la chance rwose. None se mama, kubera ko iwe atamparira kandi ari we muto, kandi ari njye ngomba gushaka mbere kubera ko ndi muto, ndi mukuru? Ariko niko uzi ko byafashe indi ntera, uzi ko byafashe indi ntera, ahubwo wabigumanye, ubigumanye igihe kirekire. Uzi ko bimaranye igihe, uzi ko bimaranye igihe ibi bintu, eh? None se njye ankunze nabyanga? Njye sinabimubwira, ariko ankunze njye nabyemera. None se kubera ko Kuki wumva ko yagukunda mbese? yashaka mbere? Buretse, none se ntabwo Chantal wabimbwiye mbere, akambwira ati: "Mama, Christian arankunda"? Wowe ntubivuze none uko usanze umwana ari kunyibwira inzozi yarose. Nanjye Wowe ariko se ntabwo aya, mubwiye oya. ko Ahubwo uzi kwigana. Umva nkubwire, umva nkubwire niko. Njye ntabwo nzabimubwira. Umva nkubwire rero, sibyo? Ndi hano nka mama wanyu. Umwanzuro mfashe, icyo nemeje, ugomba guharira Chance. Buri wese mwicaye mukora imisego yanagiye. Ngaho nimundebere nawe. Kibagiwe haracyari. Muri televiziyo. Kandi ariko tukicarana hano ugiye se, ahubwo ko wambaye neza? Ngiye mu kazi ka papa wawe, urabona ntahari, hari icyo ngiye gutunganya kugira ngo umenye. Ubu ugiye mu kazi kwa papa? None se watse nkaguha akantu ka mbere ya Kristi? Se nk'aba ari se meze nka musiri. Kankaza. Gusa induru yanyu ntabwo nshaka gusiga ya magambo muterana, rwa rusaku. Ndagiye, ariko worohere murumuna wawe, urabizi aravuga cyane. Nubona avuze wicecekere. Dore umuntu asigaye ajya kubasuhuza ngo ni nk'abana b'impinja asize mu nzu, ubundi asanga inzu mwayiteruye. Ntabwo turi butungane. Ntimutungane rwose, ndakwinginze. Ntuzajya ubona azamutse, jya umwihorera, uri uzamureke. Ariko niko ako mama, kuki uno mukobwa aranshaka iki? Kandi se nkoze? Ninde wancira urupapuro? Niko uranshaka iki? Ngaho Kuki mwanga amahoro nta kintu abatwaye? Kuki umuntu aborohera muka? Njyewe ibintu uri kumbwira nta n'ibyo nzi. Ntabyo uzi kandi none se rwiciye ko ari njye nawe turara mu cyumba kimwe? None se njye hari urwo nabonye? None rwagiye he? None se ndabizi wajya Mama, kuhamagara. sureba, kandi reba niko arasigaye, sinzi ikintu anshakaho. Njye arashaka nzamunobe. Niko. Unobe se ndetse nakoze iki? Nikore. Ariko Utangiye kwivanga mu None se narabuzaga? Muri uru rugo nakoze iki koko? Oya, wivuga utyo. Sibyo nakubuzaga? Ubwo nawe uraje ugiye Oya. kuntuka, wari ukunziza ubusa kandi Sibyo ntazi nakubuzaga n'ibintu ngo ari kumbwira. ntujye mu by'inkundo byawe na Christian? Ubwo None se utangiye mama, kubangamira urupapuro murumuna wawe. kandi na None se urupapuro ni bihuriye njye nawe mu cyumba. Niba narushyizemo nkaba nsanze baruciye, naruciye njye, narwanditse ndangije ndaruca. None se njye narwanaga narwo? Kandi niko mama, ubundi wazaretse ariko tukarwana, ubundi ko ariko igihe gituma akanamenyera. Nk'ubu wagiye kumfatira ibintu ushaka iki? Nari najya mu bintu byawe? Nari naza mfate ibintu byawe cyangwa mfate ibyo wandagaje ahantu hose? Uranshakaho iki? Nikore, nibyo nakubwiraga, harira umwana, sibyo? Witangira kubyivangamo niko, witangira kubivangavanga, witangira kubivangavanga. Intambara yawe na Chance sinazayikira, kandi ibintu nabikubwiye ku ikubitiro rya mbere ukimara gusohora ririya jambo. Ibi si nari ndi kubabwira ngo ubu ngiye kugera intambara yanyu irote, ubu murasigana mumeze mutya, bigende bite? Mubwira Ese amezi njya byawe. kugenda, njya Ngenda bizi. Utabizi, ariko tubana nande? Si tuba muri ino nzu turi batatu? Ubu njya kugenda se? Impapuro ngiye naje kurwana nabyo ndi gushaka. Maze ukigira marayika, urenda no kurira nk'aho ari we bababaje, kandi ari we uri mu mafuti. He. Ubu njya kugenda, umwe mukingirane mu cyumba kimwe, undi mukingirane mu kindi. Ahubwo ikintu hano mugiye gukora, agiye kujya, sinzi iyo ari burare, kuko ntabwo nzongera kurarana nawe. Kuko niba ari ukuba duhuje icyumba Ayo mahirwe gituma amenyera, sinayakura. Sohoka nyine ugende. Sohoke se ngehe? Ko none. Iyo ugiye ujya, nushaka urare muri salo, nushaka urare hanze, ntabwo mama ntabwo byemera. Ngute se niba dusigaye tubika ibintu ahantu akaza akabica, ubwo urumva adatangiye kubangamira uburenganzira bwanjye? Umva. Ntabwo ari njye Umva nabiciye. mbabwire. None se nibyo wabiciye ariko? Umva mbabwire, mugabanye amahane kandi induru ntimuyikomeze. Reka ngende, dore ndi gukererwa, ndagaruka tubisubiremo. Mwabyumvise? Mwabyumvise? Kandi induru ntimuyikomeze gutyo, ntimuyikomeze. Wanyumvise? Ariko Chance, wanyumvise? Iyi nduru ntimuyikomeze muri iyi nzu. Namereze. Muhanane amahoro. Ndaruguhereza mbese. Aho nzira munyumve, aho nzira turabisubiramo. Sinumva induru, ubwo nsanga yashotowe indi nijye turi bubonane. Uranshaka iki? Uranshaka iki? Kandi nzakunoba, nzakunoba. Kubera ko Ntuzite rero kunduta. Abantu bose baba ari wowe bari kurengera. Baba bari kurengera. Ntabwo ninde waducira urupapuro? Ntunkoreho. Ninde waducira urupapuro? Wagiye kurubaza. Ubu agashyari Wagiye kakwishe. kurubaza. Ni amazi. Mbere kwa mugenge na Christa we tuzicaniraho. Tuzicana. Noneho kubw'iyo mpamvu hasi hejuru. Eh, niko ushaka guhangana nanjye? Sura uko nteze. Ushaka guhangana Sura uko nanjye? nteze amaboko. Ushaka guhangana nanjye? Okay, sawa. Sinzaguharira. Noneho reka mubwire, intambara yatangiye byeruye. Nta kibazo. Turahangana. Mba nagahariye karangiza. Uri kuvuga? Lakini unakwaka na mwenda wazimu we. Kubera ko unimenyea amazi wowe. Icyakuzanye hano ni ukuryama. Kandi rimwe njewe nza kuyikubahuka nikukubite. Nukuri rimwe njewe nza kutinyuka nikukubite wowe. Pumbafu. Eh. Ngiye gutuka. Wewe unafikiri mimi nakuogopa we? Ngiye gutuka. Pima unikore wo. Pima unikore wo. Urakora iki? Pima unikore wo. Urakora iki se? Eh. Mba mubwire rero zamu. Ngewe nakubuye uniyubahe nange nikubahe. Nanjye ndi kuba we nkubahamo ibiki? Wowe ufite icyubahiro, icyubahiro urakizi. Unimena amazi na kutoa hiki ngewe. We waje hano kuryama. Mu bintu byakuzanye hano harimo kuryama. Akazi kakuzanye hano nakuze. Mimi nakwambia ukiongeza Waje hano nitakupatia kuryama. adabu we. Ewe ngankoraho sha. Eh. Pima ongera unimena Yewe amazi. ntabwo ndi Nikore kumva n'undi munsi. Ukuona unavimba tu. Tona vide we. Eh, vide nawe. Ongera unimenewa amazi. Urakora iki? Eh. Ntacyo uri cyo rero. Bizero. Sasa uranisha kao hiki. Njewe Ndashaka ukora icyakuzanye, wowe wazanywe no kuryama hano. Woro urifite amategeko ya kumbwira njewe. Njyewe ni njye tegeko muri runo rugo. Njye Rugo. ni itegeko, Chance ni itegeko. Hata babako hayanichika sa mwende wazimu. Oh, vuga ikinyarwanda nibwo ndi bukumve. Wivuga irimi ryanyu. Njewe ndakubuye uzongera njewe nza kukubita. Unafikiri mimi nakuogopa? Eh. Ngewe ndakuba. Nanjye Ariko njyewe nawe ntabwo nkuba. Okay. Na ongezake ufanye ile makosa. Jya hariya ku muhanda uzane korogati n'isabune, nohereje amafaranga kuri konti. Ariko uje umbwira neza hapana kuni. Nkubwira neza we ngomba kukubwira neza. Una ni mwanga yako mai. Mimi niko mtumishi yako. Eh, umutumishi, uri umukozi wo mu rugo wowe. Turagutunze. Ziba. Ariko ubu zibisha. Ziba. Suna ana Ntukajye ukabya. araje animena Mama se- Ngewe ni mtu Uri gutanga ikirego. Cyane we nawe nyakumena. Ibeshye. Wakora iki? Suna ngewe ari musi nza mukubita. Ngewe ni musake munirukane ngewe. Ona Try wewe. me. Uonge upimake ongeze. Try me. Wewe wigira muntu munyabwenge kandi wewe umwana wewe. Attention na mie. Utafanya nini? Takucha ile machafu ndaifanya mnani vitepe wewe. Try me, jya kunzara ibyo nakutuma. Kandi Ukaone. wihute. Urandeba undeba. Kama siende utanifanya nini? Ariko ufite abadayimoni si gusa. Ariko madam, huyu mtoto iko na bazimu, iko ngawa nisanze ni tayari nimena amazi. Ningekuwa mtu nagonjwa roho kama mimi nakufa. Auria si bari kumufunga auria. Chance manzi afite abadayimoni si gusa. Umuntu Kenga arifata mbabwira akamera nk'umuntu muge amazi. mwigisha kinyabufura. Mbona baba ino hakwake vile? Si ubundi uriya turavukana, byagenze bite koko? Aya, ngewe quand c'est trop, c'est trop. Siku ingine mimi ntamuzabula hii fimbo mi. Uza wirakara. Eh. Wirakara, ihangane, none se Yo, nyine urabimenyera, ariko rimwe na rimwe urarakara. Za ejo n'ejo bundi ko ubona ashatse ukuntu yigira, ko ushobora no kumukubita akipfisha, ejo n'ejo bundi bagufunze koko, ninde wakugemurira? Noneho ko batakwemera ko ndenga n'iki gipangu? None kazi ushobora kwishyira mu bibazo bikomeye. Kazi yindi ndago naibona vuba, urumva biragoye. Rero ngewe na niyangana, ariko ngomba kubibwira papa wiwe, kuko ngewe na nakomeza gutya bitakuwa matata. Nange ndi mundu, nange ndarakara. Ikibazo rero, ushobora kubibwira papa, papa n'ubundi ntagire ikintu akumarira. Yego, papa ntabwo ari umwana mubi pe, ariko nyine yumva Chance. Hari igihe ushobora kubimubwira, aho kugira ngo ukemure ikibazo ahubwo akakwirukana. Ahubwo ngewe ndumva icyiza ari uko washaka ahandi hantu akaba ari buja gukora. Kereka none wanshakira aho hantu, ngewe ndago hino namenyere. Nakubuye ngewe nikuriye Gisenyi na Goma. Hino Ikibazo cyawe ndago- rero nawe ntujya uva aha ngaha. Ikibazo ugenda wagiye nka ba basore bakora hariya hirya n'aba bakobwa bakorerayo, ikibaye baganiriza bakarangira n'akazi. Ejo bundi se sinagiye, uyu arongera avuga no ngo nizerera cyane, ngo nazerere, kandi mba ni kutembera ndebe maquartier. Ngaho rero genda uzane ibyo agutumye mu kanya, nanone ataza kwigira intambara. Lakini mwambie, mumbwire niongera kunyubauka. Noneho ngaho ugenda ujya kuzana ibyo agutumye kugira ngo nanone ataza gusakuza. Nuza umbwire, ndakunda nza nkuzane ibiryo. Ariko mubwire kabisa isubireho, kuko ngewe nange ndi mundu ndarakara. Zase nanjye ko atajya nyumva nyine, uzajya wihangana. Si uko mukubwaki. Sawa, ubwo urahita umbwira. Ndiyo. Uyu muryango ko mbona utoroshera, ibyo nihaye bizavamo ko, ariko uko byagenda kose ngomba gukuramo umufasha. Gusa Imana izamfashe ntibazamfate, kuko byaba bibi kurushaho. Chance, Niko. Karame mama. No mu rugiye mu bijya umuntu ko mutari kumwitaho. Chance ari he? Mubwire nawe muzamure. Sha sha, ino mama. Se muko, umuntu ari guhamagara wumva ntiwitabe. Mugiye muri kiza mu nzu turamutuza. Yego. Ntacyo rwose, nta kintu duhugiyemo. Papa wanyu yampamagaye ambwira ko Christian ahantu amaze iminsi ari agiye kuvayo, kandi ngo azanyura hano kudusuhuza. Igishikari. Ryari? Ejo. Urambwiye ngo Christian agiye kugaruka hano? Ejo ngo azaza kudusuhuza. Yesu we. Ubwo Christian azagaruka hano? Ubwo rero ni ukumwitegura n'umushyitsi w'icyubahiro. Mama, humura. Ni ukumwitegura. Iyo yaje ndamwitegura, humura, ndateka n'ibintu akunda ndabizi. Ngaho nyumvira. Ninde ukubajije? Ese si njye ujya umutekera, si ujya ubyanga? Mama, Undeba nabyo nkubwire noneho. biramurakaje. Umva, ntabwo nshaka ko Nicole azahura na Christian. Sinzi ukuntu biri bugende, ariko Nicole ntabwo nshaka azahura na Christian. Uzongera umpingirane mu cyumba. Hari ubwo yagukingiranye? Kandi ikindi gihe yaraje nkabatekera, namara kubatekera, namara gushyira ibiryo ku meza akankingirana mu cyumba. N'amazi. Ukajya uvuga n'amagambo yoroheje. Humura, Nicole n'ubu ntabwo azaba ahari, hari ahantu nzamutuma ejo. Irahira. Mama, Ejo ni njye na Christian. mama, kubera kunyanga. Waza Wanga? none se wazaritse basi nkamusuhuza, warangiza ugahita untuma akigeramo hano musuhuze, nurangiza uhita Suhuza untuma. usuhuza iki? Ako cyo ushaka kwerekana. Ibintu wazabiretse kuko ko atari ibyawe, mwana we. Ese mama, kumusuhuza nabyo hari ikibazo? Sorry. Urakira. Oya, mva nkubwire, Nicole ntaho uhuriye na Christian. Kugenda kumusuhuza no kutamusuhuza, ntiyanamenya ngo wamushuhuza. Cyane. Nta nubwo rega bakwitayeho. Ubwo atari ibyawe, bireke, uzareke nkwitumira aho nkwitumira, ugende n'umutima utuje, untumikire ibyo nagutuma. Erega Wazabaje Mama. kureba arahari. Erega niko ntabwo nkwanga, sibyo? Uri umuvandimwe wanjye, sibyo? Uri na mukuru wanjye, ndagukunda. Ariko rwose niba nawe unkunda, ubu nta nubwo ushaka kwishimira basi ko mfite umuntu mu buzima bwanjye nkunda, nshaka kuzabana nawe ubuzima, ni ngombwa ibintu byanjye byose ubyitambikemo? Ariko se ubundi ushaka kumusuhuza, urashaka kumusuhuza iki? N'ibiki? Eh? Ushaka kumusuhuza? Nta zindi nshuti ufite ngo ugende uzisuhuze, ubu mpaka Christian? Cyangwa ibintu nakubujije warabikomeje? Gusa Ibintu naba yamusuzugura. narakubujije warabikomeje? Subiza se, ndi kubaza. Ese mama, ko n'ubu nkubwiye kumusuhuza, hari ubwo ngiye nkubwiye ngo Nanjye ndakubajije ngo uramusuhuza mw'ibiki? Subiza icyo wenda kumusuhuzamo. Hari icyo azaba akuzaniye? Uyu bamenyanye ejo bundi, Ariko njye twari dusanzwe tunaziranye. Ibyo birakureba. Akanabivuga ko dusanzwe None ko tuziranye. mwari musanzwe None se muziranye, kubera iki? kubera iki atajyaga aza hano ko ari musanzwe muziranye, aho yamboneye akaba aribwo yaje hano? Yaje asazi ko uhari. Ariko ntabwo Yaje nakubwiye ngo azi ko hano ntahari. mwene, buretse ntabwo nakubwiye ngo ibyo ntekerezo zawe zikuremo hariya mwene nyoko uharira umwana muto. Sinabikubwiye. Nsigaye mvuga neza, Nikora akanga kunyumva, ubu aba ashaka ngo turwane. Nikora wandekeye umugabo. Buretse niko njyewe ubwanjye twicaye sinakuganije nkakubwira ngo biriya bintu byikuremo uharire umwana? Ibyo ntabwo nabikubwiye? Ntitwabyumvikanye? Umwana si umwana. None bigarutse. Eh? We nawe ninde Wumvishe? mukuru? We nawe ninde mukuru? None bigarutse uti waretse nkamusuhuza. Uramusuhuza mu biki? Hari icyo abakuzaniye? Mwaravuganye tuzana? Wari uzi ko azanaza? Cyane uko mbivuze, iyo mbyuka nkagutuma ntabivuze, wari kubwira n'iki ko ari buze? Ariko kuba nkubwiye ngo azaza, wisomera amababa. Eh? Wisomera amababa, wakwikuyemo izo ntekerezo. Ese ko mbona ugiye kurira? Hari ikindi, watuje. Uko umwana wanjye, kuko buri muntu wese agira uwo Imana yamwandikiye, wakwiturije ko ntawikanira umugisha w'undi, wakwihaye amahoro. Icyo nendaga kubabwira ni icyo ngicyo, nkanababwira ngo mukore amasuku ahantu hose, ahantu hari abakobwa bagomba kurangwa no gusa neza. Icyo ngaho nimusubire mu bwinshi. Mama, humura, amasuku turayakora, wowe none ubikora. Wigi kandi wa mukobwa we, kandi wa mukobwa we. Kubyimba. Ha? Ko gasuzuguro kawe. Ni karibu. Sare. Ngaho mama. Sare. Murisanga pe. Murakoze cyane. Amakuru yanyu. Iminsi myinshi. Ya, urumva akazi kaba kadutwaye. Ariko mbere ya byose kambanze nkwisegureho ngo mwaraje ku kazi murambura. Sorry rwose. Urumva nari nagiye kuri tere. Ibyo nari niriwemo. Ahandi mwari mumeze neza. Christian, oh, abisore. Bihera abasore. Meze Meze neza. ko watwanze. Ya, ni umwanya uba wabuze. Ariko urabona ko iyo ubonetse nanjye ndanyaruka nkaza nkabareba. Kuri twagukumbuye. Birumvikana. Meze neza se? Ya, nanjye ni sawa. Nari mpanyuze ndabeka. Yego. Yego. Ciao. Turamukeneye, tubigize neza. Ya, bamurumva rero ahanini nabyo byari birimo kwiseguraho, kuko urumva warambuze kandi Nta kibazo, nabyumvise nyine ko utari uhari se, ntabwo nakurenganya. Akazuba se hanze aho? Ya, izuba ryatse, izuba ryatse. Ariko birumvikana ni mu gihe cyayo. Ni igihe cyayo. Ahubwo se mbona perezida asa n'urwaye se, ukaba wambaye tuno n'ubu nkazigura zamu akaguhanagura, hano dufite umusambi. Inkweto se? Oya, ndi kwihuta, urumva nanze guca ku rugo. Se urataha ufite inkweto zimeze gutya kandi ufite umuzamu hano wagukorera? Wari ukoze cyane. Really? Wenda zabikora. Umukobwa wanjye rwose aba ari kwita ku Nari mpanyuze ndabatika nze mbasuhuze, nanze guca ku rugo rwose. Ese wa mukuru wawe?